ku izina ry'imana data na ni umwana ni Nyagasani yezu ni abane namwe mu cyo tuzirikane kuri aya masomo matagatifu yo kuri iki cyumweru cya cumi na gatatu mu byumweru bisanzwe mu mwaka wa litirogira be isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'ubuhanga umutwe wa mbere umurongo wa cumi na gatatu kugera kuri cumi na gatanu n'umutwe wa kabiri umurongo wa makumyabiri na gatatu kugera ku wa makumyabiri na kane zaburi ni iya mirongo itatu mu dukubo makumyabiri n'icyenda isomo rya kabiri ni ryo mu ibaruwa ya kabiri mutatse pawurine umwandikiye abanyakorinite umutwe wa munani umurongo wa karindwi uwa cyenda n'umurongo wa cumi na gatatu kugera ku wa cumi na gatanu ivanze nka ni niya yezu ukwisitu nyine uko yanditswe na mariko umutwe wa gatanu umurongo wa makumyabiri n'umwe kugera ku wa mirongo ine na gatatu bavandimwe tujye kumva uburyo Yezu yezukristo ari imana rwose n'umuntu rwose kandi akaba yarashatse kubaho ubumana bwe ariko agaragaza ko ari umuntu mbese mu kumureba nk'umuntu tubona ko rwose ari umwana w'imana wigize umuntu Yezu yezukristo imana rwose n'umuntu rwose mucyo dutangaze iyi vanje intagatifu maze tubizirikaneho amagambo yo mu ivanje intagatifu uko yanditswe ntamutagatifu mariko muri icyo gihe yezu ngo amare kugera ku nkombe yo hakurya ari mu bwato ikivunge cy'abantu kimuhombokaho bamusanga aho yari ahagaze ku nkombe y'inyanja ubwo rero haza umwe mu batware bisengero akitwa yayiro abonye yezu apfukama imbere ye amutakambira akomeje ati umukobwa wanjye yarembye cyane ngo inumurambureho ibiganza akire abeho yezu ajyana nawe cya ikivunge cy'abantu kiramukurikira kimubyiganaho ubwo rero hakaba umugore wari urwaye indwara yo kuva amaraso ayimaranye imyaka cumi n'ibiri yari yarahababariye cyane kubera abavuzi benshi ahamarira ibintu bye byose ariko ntibyagire icyo bimumarira ahubwo akarushaho kumererwa nabi uwo mugore rero yari yarumvise ibyo bavugaga kuri yezo aturuka inyuma ye mu kivunge cy'abantu nuko akora ku myambaro ya yezo yaribwiraga ati byibuze ni inkora ku myambaro ye ndakira akikoraho isoko y'amaraso irakama maze yumva mu mubiri we akize icyo yararwaye ako kanya yezu yumva ko ububasha bumuvuyemo arahindukira abaza ikivunge cy'abantu ati “Ninde ukoze ku myambaro yanjye Abigishwa be baramubwira bati urabona iki kivunge cy'abantu bakubyigana impande zose maze ukavuga ngo ninde uko nuko areba impande zose ngo amenye uwakoze ibyo umugore rero wari uzi ibyamubayeho aza afite ubwoba kandi ahenda umushyitsi apfukama imbere ye amubwiza ukuri kose Yezu aramubwira ati mwana wanjye ukwemera kwawe kuragukijijwe ukwemera kwawe kuragukijije genda amahoro kandi ukire indwara yawe mu gihe akivuga ibyo haza abantu bavuye kwa wa mutware w'isengero baramubwira bati umukobwa wawe amaze guca uraruhiriza iki kandi umwigisha yezu aba yabyumvise abwira umutware w'isengero ati witinya upfa kwemera gusa nuko ntiyareka hagira undi umukurikira uretse petero na yakobo na Yohani muri umuna wa yakobo bageze mu rugo rw'umutware w'isengero yezu ahasanga urusaku rw'abantu bariraga bacura imiborogo ngo yinjire arababwira ati urwo rusaku nayo marira n'ibyiki umwana ntiyapfuye ahubwo arasinziriye nuko baramuseka amaze guheza bose ajyana na se na nyina b'umwana n'abari kumwe na we maze yinjira aho umwana yari ari nuko afata umwana ukuboko aramubwira ati tarita kumi bigasobanura ngo mukobwa ndabikubwiye haguruka ako kanya umukobwa arahaguruka atangira kugenda kuko yari afite imyaka cumi n'ibiri ni uku bwoba bwinshi burabataha bose abihanangiriza akomeje ngo ntihagire umuntu ubimenya maze arababwira ngo bamugaburire iyo ntivanze ndi ntagatifu bavande imwe turarangamira rwose yezukristo umuntu rwose wuzuye nubwo kandi atareka kuba imana Kuki mvuze ngo ni umuntu rwose wuzuye ni yezu uri kumwe n'abantu unyura hose agira neza asuhuza abantu agendana nabo abitaho baganira nk'uko tumaze kubyumva muri iyi na gatifu ubwo yaramaze kugera ku nkombe yo hakurya ikivunge cy'abantu kikamuhombokaho bamusanga aho yarari ahagaze ku nkombe y'inyanja yeza usangwa yeza usanga abantu ikindi kitwereka ko rwose ari umuntu wuzuye ni uko agira impuhwe yishyira mu mwanya w'ubabara ubwo haje umutware w'isengero aza amupfukamo imbere ati rwose birankomeranye pe umukobwa wanjye arimo gusamba arimo rya nyuma gira icyo ukora ararembye cyane ngo uyu ni umurambo uriho ibiganza nubako n'uyu mutware w'isengero yari afite ukwemera avuga ati ibiganza bya yezu birakiza ni ibiganza bitanga umugisha yezu nk'umuntu rwose ufite ubumuntu ni ufite umuco wa muntu unyura hose agira neza ako kanya ntiyatinzamo ati “reka tugende tujyane tujye kuri uwo mwana abantu bamuhombokaho bashungereye bati uwo mwana apfuye ate bigenze bite nibwo benshi babyiganaga bamukoraho ako kanya bajya ku uwo mutware w'isengero haba haje umugore nawe wari warazahaye cyane yamwikubita imbere agenda bamukora hadi nimukoraho ndakira dore ntaho ntageze ntaho ntivurije ndakira nimukoraho byanga bikunda ndakira uriya mugore afite ukwemera guhambaye bose ngo bamukoragaho babyigana ntikimenyemeny abigishwa bakangayeza unge urayugira ngo ninde ugukozeho ureba aba bantu uko bangana niba ese kugukora ukwemera kuriya mugore ni ko kwatumye yeza avuga ati ko kubasha bw'imana bumugezeho arakira kuko hari igihe twakora kuri yeza ariko nta kwemera cyangwa se nta intansiyo yo gukira nta mugambi wo gukira ntacyo bitubwiye ari ugupfa gukora kuri yezu ari ugupfa guhabwa yezu ari ukurangiza umuhango mbese ntacyo bidutuzanira umuntu agahabwa amasakaramu atabyitaho ntacyo bimubwiye undi akayahabwa avuga ati nzi wowe mpawe nzi icyo mpawe nzi icyo nungutse uriya mugore nawe uravuga ati nzi icyo nshaka ni kuri yezu byanga bikunda ndakira iki ni ikintu gikomeye niyo mpamvu uriya mugore yabyumvise hakiri kare ndetse niyeza abajanga ngo ninde unkozeho mu yandi magambo niyo ngo ni inde rwose ufite kwemera guhambaye muri bose bahoraho uyu kucyakize reka menywari we wa mugore mu kwiceka nkuko tubisanga mu gitabo amategeko umugore wese wabagara ava amaraso gutyo cyangwa ari mu gihe cy'imihango ntiyajyaga mu bandi yafatwaga nk'uwahumanye nk'umuhumane ugomba guhunga abandi niyo mpamvu yapfukamye hamwe imbere ati nenge rwose mbabarira ndakize yego ntushaka umpaneko kuko nagukozeho nabikwiye ariko nibura ndakize ngenera yeza humura, mwana wanjye niyo magambo yamubwiye ati mwana wanjye humura ntanubwira ngo ati rurakize ubwo nabwo ndakize ukwemera kwawe kuragukijije genda amahoro n'indwara irakize rwose ukwemera ukwemera ni ikintu gihambaye ukwemera kurakiza ukwemera gutanga ubuzima yeza ukurisitu ijambo rya mbere yavuze ntabwo ari ngo urakize iyo ndwara y'amaraso ati ukwemera yashyize imbere ukwemera ibi ni ibyo gukira ku mubiri biza nyuma ukwemera kurabanza gukira ku mubiri biza nyuma uko imana ibishatse igihe na none uwo nguwa agikira bakivuga ibyo haza abantu bavuye ko bamutwareho isengero batyewe birarangiye yaciye byarangiye wikwirwa urushya umwigisha wikwirwa urushe umwigisha mu yandi magambo mu yandi magambo bariya bantu bari bavuye ku mutware w'isengero ni nk'aho bavuze bati ibya yezu wari ugiye gutabaza byari kugira akamara agihumeka none ubwo yapfuye wikwirwa urushe umwigisha ntacyo yabikoraho ntacyo yabikoraho bariya bantu nta kwemera bafite bari batari bemera ubumana bwa yezu ni nk'aho bavuze bati yagira icyo akora agihumeka ariko nyuma y'urupfu hanze y'urupfu ntacyo ashoboye bameze nk'aba bantu badasabira ababo bitabye imana bumva ko ngo upfu yabarangije ake abajyanya ye ngo ibikorwa bye biba birangiye nta kimana yakora nyuma y'urupfu upfuye abagendesheje ubwo niba atarakoze neza wapi ararimbutse nyamara na nyuma y'urupfu hari ubuzima nyuma y'urupfu hari imbabazi niyo mpamvu twemera purugatori rugatori niyo mpamvu twebwe dusabira abapfuye ntabwo tumeze nk'abari abantu baje kubwira uriya mutware w'isengero ya yiro ngo wikwirwe urushye umwigisha yari kugira icyo akora agihumeka inyuma y'urupfu rw'umwana wawe byarangiye na yezu ntabyo yashobora twebwe abakilisi tugatorika twemera ko yezu kirisita ashoboye byose haba tugihumeka kandi ashoboye byose kuri twebwe twaba twapfuye kuko afite ububasha ku bazima n'abapfuye ikindi cyerekana uburyo Yezu christ agira impuhwe zihebuje ni uburyo yita ku bimukikije no ku bamukikije bariya bantu ntibigeze babwira Yezu ngo byarangire bibwiriye nyir'umwana yayiro ariko Yezu Kristu we wita ku byo batuvuga akita no ku byo batubwira akita no ku bidukikije kubitubaho no ku biba mu gace k'iwacu yezu kirisitu yagize icyakora kandi atari we babwiye n'ikimenye imenye bavande imwe nkibuke we ba bantu baturaga harimo umufarizagiye na wa mukecuru watuye akantu k'ubusabusa yezu kirisitu byose ababireba Nguko uko byose yabyumvaga kandi abireba abwira yayira ati tugende ntabwo yapfuye arasinziriye ageze yagira icyakora kubw'ijambo ati “Haguruka mwana haguruka, arahaguruka aragenda ndetse bamuha n'icyo kurya bavandimwe rero ukwemera kurakiza n'ubundi Yezu ukurikize yabwiye iyo mutwari w'isengera upfa kwemera gusa upfa kwemera hano naho tuhasanga yigisha ihambaye dushobora gukirira mu kwemera kw'ababyeyi bacu kandi dukirira mu kwemera k’umubyeyi w'ikirenga ari wa Kiliziya uko tubatiriza abana mu kwemera kw'ababyeyi babo ni na kuri mwana wa yayiro yakize kubera ukwemera kwa se hari abavuga ngo bareka abana bakure bazihitiremo bazibatirizwe ngo ibyo ni ugutanguranwa bayoboke baribeshya tuzirikane ko ukwemera kwanjye kwakiza benshi ukwemera kwawe kwakiza benshi ukwemera ko ababyeyi kwagirira abana babo akamaro niyo mpamvu bakubatirizwamo kandi koko bakaba bavutse bidasubirwaho mu ijoro bakitwa abana b'imana abana babikira mariya abana ba kiliziya barumuna ba yezu abavandimwe ba yezu kirisitu uriya mwana yakiriye mu kwemera kwa se yayiro ntaho batubwira uriya mwana yari yaremereye cyangwa iki yewe yari arimo no gusamba atazi n'ibyo arimo n'aho ari n'igiceri nyamara yayiro wagiye kumutakambira no kumutabariza kubera ukwemera kwa yayiro gukomeye uko kwemera kuhagirira umwana akamaro agaruka mu buzima ukwemera kwacu kugirira abandi akamaro dusabira abitabye imana tuba turire misa tuba sabire misa kandi ariko tubikore twujuje ukwemera dufite ukwemera kuko ukwemera kwacu kwaha benshi ubuzima ababubuze kwahindura benshi ikindi rero tuzirikana ni uko bavandimwe uriya mwana yagarutse mu buzima arangira asubizwa ubuzima uriya mubyeyi yakize iyo ndwara yo kuva amaraso ariko nyuma baje gupfa baje gupfa niyo mpamvu yezu ukurizi tujya dukorera udutangaza duke duke mu buzima ufite operasiyo kwa muganga akayivamo amahoro wagize impanuka akayirokoka amahoro uwagiye mu bitaro akavamo agakira koroherwa ariko nyuma akazapfa byanga bikunda niyo mpamvu igitangaza cy'ukuri cy'ikirenga yezu ukurizi azakora, ntabwo ari ukudusubiza ubuzima nk'ubwo yasubije uriya mwana cyangwa ubwo yasubije arazaro ahubwo ni ukuzatuzura mu bapfuye ku buryo tuzabana nawe iteka ryose ukwemera rero dufite gutume dushyira dushyira heza mu buzima bwacu bwa buri munsi tumwemere ahazana dukorera igitangaza cy'ikirenga nituva muri ubu buzima azatuzure ku munsi w'imperuka hano wakwibaza atariko nge kuko insenga imana kuki itankorera ibitangaza kuki ngiye witangiriza abangi cyangwa nkize nkuko yakishije bariya humura muvandimwe impamvu niye bariya barakiza ariko nyuma bongeye gupfa imana ikiza ku mubiri uko ishatse n'igihe ishakiye ariko ukwemera ntabwo kuzagutamaza niba wemera n'ubundi nubwo utabona utu dutangaza two kugaruka mu buzima two gukira indwara kanseri indi ndwara ikomeye waba ufite n'ubwo utabibona cyangwa se ubumuga ufite kibazo nyamara ukwemera kuzaguha cya gitangaza cy'ikirenga aricyo bita kuzuka mu bapfuye kuzuka mu bapfuye birenze kugarukana ubuzima bw'akanya gato niyo mpamvu kwemera kuko uri ukwemera guhambaye kuduha ubugingo bw’iteka. ba kirisitu rero bavandimwe mu gusoza iyi nyigisho dushimire yezu kirisitu kandi no mu isomo rya mbere imana Data yabivuze ngo ntabwo yaremye urupfu nk'umwanditsi yagize ati imana si yo yaremye urupfu ntinasimishwa no kurimbuka kwa muntu cyangwa kurimbuka kw'ibiriho dushima Imana ko yaturemeye ubuzima kandi ikaturemera ubuzima atari ubudusanasana n'ubundi buzaducika ahubwo ikaturemera ubuzima bwiteka izuka muri yesu kuri umwana wayo natwe duhore turirimba nka za tugira tuti kuri uhoraho kuko wampaye kwegura umutwe kandi tujye tugirira bose imbuwe tubagaragarize ubuntu n'ubumuntu nk'uko yezu christian yabikoze anyura hose agira neza ariko ubuntu n'ubumuntu ntibihagije tugomba gukingurira abantu amarembo y'ukwemera yezu christian yanyuraga hose agira neza akabagaragariza ubuntu n'ubumuntu ariko hejuru y'ibyo akabakingurira ukwemera ati ukwemera kwawe kuragukije komeza uko kwemera kura mu kwemera uzabona n'ibirenze icyumweru cyiza nyagasani yezu niyezo ntabane namwe nkwari kumwe na Padiri riteho Niyonsenga, umusasiri wa Diyoseze ya nyundo